Assisi, ne mandiamo a Shakema. Ai dici che pulambo mazuki. Cyane rero kuza hano uyu munsi kubandi kumwe namwe ngo tuganire ngo twibukiranye ndetse twari dukumburanye Ndashimira rero mwese maje hano uko mungana, ndashimira abayobozi bari hano ari ndetse n'abayobozi b'imitwe ya politiki yindi ifatanije na FPR Inkotanyi. Ndabashimira cyane igikorwa cyatuzanye uyu munsi sibwo bwa mbere ariko uko imyaka ihita icyo gikorwa kigenda gitanga impamvu twakwishimira aho tugeze, kwibuka n'aho tuvuye nk'uko byari bimaze kuvugwa mu kanya. Ndabashimira cyane kubera ko uwo mutekano muwugiramo uruhare runini uri mu maboko yacu twese dufatanije. Nibyo rwose ku by'umutekano wacu ntawe ufite aho yamenera rwose. Abyifuza guhungabanya umutekano nabo barabizi ko ntaho bamenera, niyo mpamvu icyo basigarana ni uko twifurije nabi gusa. Aha, muzabarokore, muzabarabatize, bajye mu nzira bakwiye kuba bajyamo. Ariko rero ibyavuzwe turabyishimira kandi mwese mwabigizemo uruhare. FPR ibyo yakoranye namwe muri Inkotanyi. Yeah.
murakoze cyane. Ndaza kwigurwa ururimi mu minsi mike. Amateka yacu yavuzwe atarabaye neza, ariko noneho FPR ikazana n'ubufatanye n'abandi Abanyarwanda bose, imitwe ya politiki yose, tugashyira hamwe. Uburyo twashyize hamwe byagaragazaga ko nta cyatunanye. Aho tuvuye rero ni kure, hari byinshi bimaze kugerwaho, ariko aho tujya naho ni kure, hari byinshi birenze twifuza kugeraho. Uzabigeraho rwose nta gushidikanya. Mwebwe rubyiruko rero, bana bacu, mujye musubiza amaso inyuma gato, mumenye ngo aho u Rwanda ruvuye naho rugeze ubu, mwebwe mufite inshingano ikuba kabiri yo kugira ngo mukomeze mwubakire aho ku bimaze kugerwaho, mwihute. Ariko noneho abantu bari kugenda munabirinde icyabisenye. Iyo niyo nshingano mwebwe abatoya, abasore n'inkumi, mufite iyo nshingano. Ntabwo abantu namwe ubwanyu usibye abandi batubayemo bakoraga batyo, ariko mwebwe mugomba kubihindura. Ntabwo wakubaka inyubako nziza ngo nurangiza wemere kusenyuka cyangwa se isenywe n'undi muntu uwo ari we wese. Sibyo, twe twubaka ibyiza rero gusa. Kubaka ubumwe, kubaka amajyambere, ndetse twubake demokarasi ituma dushobora guhura nk'uku tukihitiramo uwo dushaka, ibyo dushaka, ibyo ari byo byose.
FPR numuyobozi wayo ni mwebwe nabandi tugomba gufatanya tukabyubaka nibyo impamvu ufite icyizere ni ukureba aho tuvuye n'aho tugeze nkabareba bazi ibyo tumaze kunyuramo biba bitoroshye n'imbere wenda tuzasangayo bitoroshye ariko ibyo twanyuzemo byari bigoye kurusha ibyo twasanga imbere ubwo rero sinibwira ko murimo hari ufite ubwoba bwo guhangana n'ibibazo bwiwe itariki 15 z'ukwezi kuza ntabwo ari kera n'ejo bundi ubwo rero igikorwa tuzacyuzure neza hanyuma twe ari aba Rusizi ari abanyamasheke ari u Rwanda rwose twikomereza amajyambere twikomereza ubumwe dukomeze umutekano hanyuma abanzi baganye ndabashimiye rero cyane ntitwaherukanaga ndetse ndabasezeranya ko ibyari bitarakorwa twari dufite mu bitekerezo gukora tuzabikora hanyuma tuzagaruka hano twishime dukomeze twubakire aho ngaho Thank you.
atandukana na babandi babesha besha ababona ishwa deal bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo. Aya mahirwe mboneka rimwe nta gucike. Ubushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels. Izi nzobere zigufasha kandi kubona visa, inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi. Si bigusa kugushaka no gutembera, kubona akazi no gukora business, byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa. Kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na Neo Travels. Ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe. Neo Travels, amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe. Kabye inzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura Ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho. Aya mahirwe agenewe Abanyarwanda ntagucike, nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose. Ubukira Bob France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka zaho riteka mu mitima yabo. Ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya. Abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo, bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabov France zibakorera byose kugeza mubonye visa. Ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabov France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe. Kirabov France, ton plus beau cadeau. Waruzi ko Feza Market ari igisubizo mu kugufasha muri serivisi z'ubwikorezi buva cyangwa burya hijya no hino ku isi nko mu Bushinwa, Amerika, Dubai, Dar es Salaam, Mombasa ndetse n'ahandi ku isi. Muri Feza Market tugufasha kujyana cyangwa kuvana ibintu byawe hijya no hino ku isi. Akarusho kandi izo serivisi uzibona nk'uwibereyeyo kuko dufite abakozi hijya no hino ku isi bagufasha mu kubona serivisi byoroshye. Ikindi kandi nuko muri Feza Market tugufasha guhahira ari hose ku isi mu buryo bworoshye kandi cyo waguze tukakigugereza iwawe. Ukikanwa duhamagara kuri nimero 0788313317 cyangwa udusuraho dukorera imbere ya Stade Amahoro tugufashe.